amabwiriza. Icyo cyizere cyari gihari. Turi tariki 27 harabura iminsi 3 nta cyari cyakorwa. Jado Police Football Club ifite abakinnyi 26 niba ntibeshye kugeza ubu, barimo 14 b'abanyamahanga, banarimo 12 b'abanyarwanda, gusa muri abo 12 harimo abazamu 2. Police Football Club mu gihe itegeko ryagumaho ko hazakina abakinnyi batari abanyarwanda cyangwa badafite ibyangombwa by'abanyarwanda 6 gusa mu kibuga, irimo bazaba bafite ibibazo bikomeye. Yari yiyubatse nibyo njya mbwira she, nti hari gerega wakwibaka ngo uri gutegura imikino mpuzamahanga ukaba umukino umwe byawe bikabirarangiye. Ariko se Jado yari yiyubatse Ivisa Confederation Cup byibuze kugera mu matsinda. Ejo bundi fan chairman umuyobozi wa PFC bamubajije bavuga ko ngo haracyari kizere ko hari igitegeko ryavuguru. Yego ariko se bakuye abantu mu gihirahiro Jado abashinzwe gukutanya iryo tegeko bagerageza gukora abantu mu gihirahiro bafixa abantu bive mu nzira bagerageza no kureba muri angle zishoboka. Ariko se angle zishoboka zijyanye ni saison 24-25 ku ma equipe nihabemo buri wese gukurura yishyira habemo guhuriza hagati habemo inyungu habemo na business rwose iki kibazo bakigiye mu kive mu ibi nabyo jarike sibyo bisabe tweet nk'imwe ya generator y'umujyi wa Kigali wa mugane nabyo rwose iki kibazo kive mu nzira kugena uko ku rwego elite urumva kugena uko ku rwego elite ama equipe agomba kwitwara wananiwe inshingano zawe zo kurema abakozi za development ku rwego rwinshi ibyo nabifata nko kugura Berisso utazi neza gufite n'ubushobozi bwo guterinda nani nai wowe ibikureba byakunaniwe ariko uzi gusabira abantu akazi utaremye utigishije erega buriya urumva no gupenaliza umuntu iyo shere rero mbona marineta yanyiganye buriya biba byamucanze uruzi iki kinyarwanda haro byo tugisobanura ikinyarwanda mvuze ni iki ngiki shere navuze nawe uri kunaniza ntago nkunaniza ahubwo bigerageza mu kinyarwanda yenda kusobaga kubona federation ni washaka na ministeri leta y'u Rwanda inshingano zabo za mbere tudaciye ku ruhande nizo kurema abakozi ku byiciro byose uhereye hasi bajya mu kibuga therefore ku rwego elite. Iyo niyo nshingano yawe ariko inshingano zawe zo kurema abakozi zakunaniye buri wese arabireba aribyo bya bindi twahereho bya Bayern bihomba aribyo bya bindi twabonye by'ibikoresho by'abana bigurishiriza aribyo za PSG twibaza ngo bajya hehe ariyo ya APR twibaza ngo kirema kuva muri 2009 abakini bakina nande n'amashuro y'abana yakunaniye junior yawe ntuya ripofina nabatangije imyaka 17 urimo uratubwira ko ari bugiye gutangira nabo udafite structure nzima ariko warangiza babandi bo hejuru babandi bakeneye abakozi bo mu biro bahemba ubwatsi ukabagenera ngo rero ngo mukoresha abangaba ahandi se bazashyiramo nde ibyo rero nibyo nakubwira nti urimo uragura Berisso umwana azaryamamo ariko utazi niba ufite n'ubushobozi bwo guterinda cyangwa se uwo mubana afite ubushobozi bwo kuyisama wibahunze inshingano zawe ibyawe byakunaniye urimo uratatira iby'abandi c'est l'inverse nakumva ngo iyo ni regulation zizifutamye ahubwo ngiye mbona bishaka gusa nkaho ari gutwikira iyo bitakozwe mu nshingano zabo. Oya ntago ari ikibiya kitakozwe ahubwo ni ukwanga kuba idol. Yes none se ubu niba tudakora bya bindi bwo baravuga ko dukora iki. Hari ikintu cyabaye reka dufate nk'urugero rworoshye nko muri sisiteme y'uburezi nyuma y'ibibazo igihugu cyacu cyagihuye nabyo nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi abenshi nkatwe turi hano twigishijwe n'abarimu b'abakongomani n'abarimu bakomoka muri bihugu duturanye Burundi, Congo, Uganda
ariko ntabwo nigeze mbona itangazo cyangwa se polisi ivuga ko abantu batemerewe gukora mu Rwanda. Nta myaka ibiri ishize ubu dufite abanya abazimbabwe baje kutwigisha icyongereza. Icyabayeho nuko hashyizweho kaminuza yigisha irera barizi. Habanje guhera muri secondaire za TTC. Za TTC zihabwa imbaraga ariko kuko TTC zari ari urwego zitageraho mu ma secondaire. TTC zimaze guhamya habaho kaminuza. Habaho kaminuza yazo ndera barizi. Irera barizi imaze kurera barizi ikibazo kirasubiza kuko bahendutse b'imbere mu butaka kuruta b'abanyamahanga wazanye kandi bahari aribo prioritaire kandi aribo prioritaire ariko still nabwo nta ugeze atabwo itangazo yango nibemerewe gukora mu Rwanda ahubwo wewe uramufite hanga ngo n'urugero rwiza cyane utanga abarimu baraje bajye mu mirimo bagiye mu mirimo babandi baragabanuka bava mu bindi bihugu naba ngabo muri Zimbabwe baza jado baza nk'aba expert no mu buryo bwa partnership urakoze cyane kuko natwe tubohereza natwe abandi baruzi ko abandi bazaga batwigishije abenshi n'igihe bazaga badafite na diplome hari urwego bari ariko nabwo badakabije cyane twebwe twareze u Rwanda rwareze abarimu abarizi bafite ubushobozi bwo kwigisha muri system edica reka mbizane ku rundi rwego aha ngaha kuba abapilote benshi ba Rwandia baba ari abanyamahanga byambuye Rwandia kuba societe nyarwanda oya urakoze ubu harimo gushyirwamo imbaraga abana benshi bariga iby'indege ntibizana gutungura urimo kuvoyaje na Rwandia ukumva utwawe nabiwanye benshi babona Christine jo none yadutwahera uwitwa Christine ntiyadutwaye barahari nabagobwa barabagobwe reka nkuzanire ibi pratique twabonye no muri iyi weekend sibyo mbigusubiremo nejo nabigarutseho APR Football Club ifite aba professionnels bavuye hanze ishobora kwarinya kuva mu izamu kugera hari imbere 11 barahari ariko APR Football Club ifite back four y'abakinnyi bari apt bashobora gushyira hanze nabo bakinnyi abanyarwanda rwose sibyo bari apt kuba haba hari abakinnyi b'abaprofesiyoneli bavuye hanze ninde wakubeshye ko biza kubangamira umwe n'igihugu ushoboye ariko au contraire urumva kuki wifuza ko abantu bifitiye gahunda yo gucuruza bakoresha abakinnyi badashoboye kubera ko w'inshingano zawe zo kubaremera abashoboye zakunaniye ahubwo naje gusanga na polisi niyi ekipe yo mu Rwanda se yaba ifite back four nk'iyo APR ifite yabene igihugu ikayirirwa ihirahira ijya hanze na polisi yo iraza kwarinya back four ariko waremye bangaye y'inyamahanga narayindenze waremye bangaye ikibazo rero gihari ni uko iryo tegeko abanyamuryango bajya kubikora ariko nanone hari ikindi kintu kinagaruka sinekereza ko amakipe manini makuru yahangaha mu Rwanda iyo haba ari ikipe imwe yibeshye cyangwa yabikozwe kuko tubibaza tutari ku bundi wagiye kubikora wowe wenyine wagiriwe inama nani oya ntago bibeshye kuko bararepondo ku isoko icyo rivuga oya wenda no ku isoko yige bari kwirwanaho bagakoresha nkuko bari basanzwe babikora oya buri impamvu bareponda ku isoko mvuga ntago ari isoko ryaha gusa bareponda kubijya imbere ku mugabane bariho ni rwo rugero kuko kano kanya kubijya imbere gute dusobanure neza ubwo nyine ni wari kuvuga uti dusobanurire iyo uhurira n'abana ahantu baberwa nawe wifuza kumenya aho bagurira ishati yawe ijyana n'urwego rwahugiye sinzi niba ubyumva icyo David uvuga nicyo ku ruhande rumwe ku muntu ugiye guhangana kuri urwo rwego ah oya ntaga ari ku ruhande ariko impamvu ya kabiri impamvu uvuga yuko ageze reka nsoze yego urakoze uwo ngo ni imitekerereze ya APR na police sirwo rugiro ariko noneho impamvu isoka abantu bari repondaho uri buhangane na APR na police wundi ni ahimbera ubwo ko mvuga muri Lyon Sport inde wundi buriya twavuga undi mu kandida araza kureba uko barimo kwitwara kuri iryo soko arashifting avuga ati aba bantu niba batangiye kuberwa mu kibuga kuri nonevu nintatere ntamwe ngo ngerageze kuberwa nkabo nasigaye burundu ntago nkweraho banwe wumvisha uburyo bareponze nabo paraporo y'abandi bareponze kuba nuvuga ngo APR rimwe irashaka kureponda nka simba ijya guhangana yambara iti yangi ijya guhangana yambara iti APR nijya muri uwo mujyo burya ntago ibizi irimo irakurura abandi muri uwo mujyo kuko gasoje igomba gukenera impamvu icyo uvuga ariko nanone hari ikindi tutakwirengagiza
icyo ngiye nari interuye nshaka kuvuga kuri bano banyamuryango kuko biragaragara ko bamwe bafite ibibazo mbahe rugero nko kuri police 13 14 nibifite ukogera yo ngiye ni 14 ntabwo navuze ngo ntabwo police yagiye kujya guhaha gutyo APR ihaye 12 Lyon Sport ihaye 13 zamuhazize ihaye 11 tunaretse nizo ngizo zinahangana badafite icyizere k'icyo kintu kizakorwa kuko ntiyakoranye ikiganiro kuko kurundi ruhande Shey nega matwi sitegeko kuko nanone uvuga ngo biraza kugenda gutyo nko muri Algeria bakoresha abane n'urugero mu Misiri bakoresha batanu nibo baho uburenganzira hari nibindi bihugu nka za Tunisia usanga ari batatu biterwa n'igihugu igihugu kimwe ku kindi ariko impamvu twebwe mvuga ngo impamvu byahindutse bikakorwa gutya nuko byanze bikunze abo banyamuryango bari bamaze kubwirwa ko bishoboka ko icyo kintu kizahinduka kuko nanone umwaka ushize siko byari bimeze muri vuna tugereye kuri fact n'iryo nakubwiraga uyu muvandimwe Castar yateye intango aganira na boss wawe Rwanda Premier League Jado uganira nawe kuri mikro hanze ya mikro umvaga ko biteguye sezita ari tayari kukizahinduka ngo kweri si kweri ni samagambo yese twagerere ikibazo ufite ni ruka nabazaga niba icyo kintu bigaragara ko kiri pending n'umuyobozi akakivuga nyirango nitangaza basohoye hari akantu bagobitsemo ati siza akantu bashize bati wenda ari kizahinduka tukumva numwe mu banyamuryango ari vice president wa Rwanda Premier League cyama ni suka bimeze afanirisha ese aba bantu kuri mura batinza bafikise bive mu nzira cyangwa se ubafashe muganire kuri icyo kintu kiri mu nzira tuganiriye aho biri bavandimwe aba banyamuryango barabigenza bate kugeza kuri bamabwiriza arareba marushanwa ya Ferwafa mu Rwanda nuko nta cyahindutse amabwiriza yasohotseje abanyamuryango abanyamuryango ngiwe na abagirira bakomeza kuganira byose birabiva mu biganiro ndagane n'impamvu zabo bakazerekana ariko ntibikuraho ububasha none ne committee executive ifite bayihaye ngiye wahubwo banabitekerezo no kurushaho batangire barebe pouvoir bagiye biyamure bateza imbere bakizirikane mu gihe bijya n'imbere barebe neza Jado bashobora kuzagenda babangamirwa n'ibintu nk'ibi mu myaka y'imbere n'ubwa mbere se babangamirwa n'ibyo byemezo so bongere bakigeho nka AG bamenye neza ahigiye n'icyaba kigeze ko tugarura imbaraga zacu kuko bano bantu twishyiriraho ubwabo batugonga ahubwo ngo dufatanye iki ni ikibazo cy'umusonga bundi utakubuza gusinzira icyo ni kintu uzi ikintu cyane imunyenge kuri iki kintu nuko hakiri deba ni uko biteye muri bari abayobozi mu cyubahiro tubagomba muri bari abayobozi nta numwe ufite ikipa gaburira baiscom nta numwe utunze ekipe nta uhamagarwa n'umukinnyi president mpibi iki ni ikibazo kiri sinzi nibo byumva nego so iki kintu rero ugomba kumva ko aka kantu karimo kuko buriya urugamba rurwanwa na Haji AKNC bano bantu zo muri dase bose rutandukanye n'undi muntu bashobora kuba bari mu nzira ariko badafite imyumvire iki kibazo tumaze iminsi bitari ngombwa gishingiye ku bintu bitatu ngiye kukubwira kandi ntusubize inyuma icyambere bishingiye ku muntu ufite ikimwaro wananiwe inshingano ze akaba yinjira mu z'abandi icyo twagishyize ku ruhande icyakabiri gishingiye ku muco mubi w'abayobozi bitwara nk'abanjyanama politike kurenza uko bitwara nk'abayobozi ba siporo akanatsinda abashyirwaho n'izo nzego za njyanama gishingiye ku musonga w'undi utakubuza gusinzira n'izo mpamvu eshatu nta kindi ahandi hose uri bushakire nta kindi erega ikintu giteye impungenge na Daniel Rezo irababaje cyane ikintu giteye impungenge hano mutari mugira abanyamuryango bamaze gutera intambwe bashyira mu bikorwa ikintu gisangaho cyari cyarumvikanyweho ariko none turi kubona ibiganiro na deba zivuga ngo se birakwiye ko bongerwa cyangwa batongerwa mu gihe tubona ko abanyamuryango bamaze kuba ereke so deba ntacyo zimaze kufata icyemezo ubu none ikibazo gihari ni kimwe ko bamaze kuza bakaba baramaze guhabwa ibyangombwa barasaba ibyangombwa n'abo banyamuryango aba banyamuryango barabigenza bate icyo ni icyemezo red kirimo guhombesha abanyamuryango uko barigenza nta kundi barahomba barabigenza iyo dernier saison Castar Police APR Gasogi bose katubavuge bafite abakinnyi hagati ya 4 na 5
mu gihe tukiri munsi yari no tegeko barimo guhembwa bicanye abantu barimo baratuka Robertinho hari iyo yarezo Castarema aravuga musonga wundi Robertinho yaje nyuma aza nyuma philosophie Lyon Sport yubatsemo equipe yabo ishingiye ku gukosora amahereri bakoze ahangaha Robertinho ntari amezire yo kwari nyekipe yajeje gutoza ahangaha arimo arasubisa umusaruro abantu baramutuka baramutuka ibyo bashaka Jean-Philippe barimo baramutuka ahangaha pourquoi ya kuri mashami mashami Mashamara risika kuba ariko ze kuvuga amashami gasogi mashami we no kwari nya 18 ntibishoboka narabonye kuri mashami ntabwo yabona abakinyi 20 ari nibishoboka ntabwo yabona kuri ndumva iyo rezo urumva habe numuco wo kuba abasportif rat David abantu baba abasportif n'abayobozi bagerageza kuba abasportif iyo rezo ya nyuma yuko wasinzira undi afite umusonga kameme ntabe harimo ngiye ikintu cyabemo fairness ikintu kibabaje muri sport cyacu ndi kuvuga uzinko kugira ngo babe baguhaye isoko kugura ibintu bizane mu gihugu nibigera aha ngawe nduteke ufite nka purchase udutekereza kugomba wenda kuzishyurwa abantu be batangira kubaza batari ku bundi ibi ni ngombwa yuko biza kandi ibintu byamaze kuhagera icyambere regulator yaratinze urumva kuko abanyamuryango ntekereza ko bagiye kuba barashyize mu bikorwa iki uyu mwanzuro yego ba iki kintu cyaramaze kwemezwa none mpa mvuga ngo ntago ntekereza ko arabasaza yabare equipe imwe yabikoze twa tuba atari ko wenda APR wabikoze ushingiye kuki APR police Kiyovu Lyon Sport Gasogi Muhazi zose zaribeshye icyo ni ikintu nkubwira amabwiriza kuza nyuma yaho abagirirwaho bamaze gukora akazi kabo urumva gukora inshingano zabo kugihe iyo ni crise ya mbere ariko jarike iyo gihe kwirirwa tugitinda aha ngaha harimo n'ikindi aho gutari muvuga tubwirwa ko impamvu biri pending bikiri mu kirere ari ukubera iki turacyari muri consultation yego aho abantu mu muryango wabo bifatiye icyemezo barangiza bakagiha abayobozi b'umuryango babo bitoreye ngo bashyire icyo cyemezo mu bikorwa bagikora ugurangi ngo bagishyire mu bikorwa harije consultance undi wa gatatu third party ninde Zadi pati birimo kubazwa n'urwego rwo hejuru rwa leta ubwo ni crise subwo ni crise ariko niyo reality voilà niyo reality niyo yo crise ya none urwo rwego yite crise reye urwo rwego rero rwasubiye kuri zero ririmo rurabaza abantu bamwe nabamwe ese ubundi ni ngombwa ko twabazamo ahubwo none icyo gitwe dushatse no gusimbuka ibi byose reka tujye kuri rwa rwego nababandi bo muri gukora lobbying wo ukontra attack iby'abandi bashaka ikintu gihari reka twibwire urwo rwego rundi hari mwihangane mwumve bari abanyamuryango niba urwo rwego muhari mugerageze mu batega amatwi babaganirize rero makuko nibo baba kuri tele yes kugira ngo dukure ingingo ya gatatu ya Castari akari ku wundi sibyo kuko ni mutabumva kandi ari bo mukangurira guteza umupira w'amaguru imbere barimo gutera intambwe yo kuwuteza imbere mu buryo babona bukwiye ntacyo muri wewe mabari kuko kino kintu ni mutakibonera igisubizo inose zigiye kubinduru ni bibazo ese jari abuga benshi akimva bene yo jado jari ku munsi turi okay ni imihini mishya muri ministeri ya sport sibyo ese ministeri ya sport izanye indi ngendo itari y'abayobozi twari dufite muri ministeri ya sport uko bitwaraga binjira za federasiyo biraza gucuriki izanye n'ingendo sasita zirageze reka tuze mu kanya twumve umuyobozi w'ikipe ya Peri gatoya nyuma yuko bakwemye ikipe ya Pyramide ku ruhande rw'ikipe ya Peri football